Bigitangira bose babonye ko ariko bizanarangira. Buri wese wabyitegereje abonaga neza ko irangira ryabyo ari ribi cyane, kandi abazahombara abanyaburayi n'Abanyamerika biyemeje kubangamira uburasirazuba bw'isi. Buri wese wabyitegereje neza abonye ko ari intambara y'ibihugu, atari intambara y'igihugu n'ikindi, ahubwo ari intambara y'imigabane igizwe n'ibihugu byinshi. Otan, ibihugu bigizwe n'ibihugu by'i Burayi ndetse na Leta Zunze Ubumwe za Amerika byiyemeje guhuza imbaraga ngo bijye inyuma ya Ukraine, maze babangamira inyungu z'Uburusiya n'abafatanyabikorwa bayo bwo. Ndavuga Uburusiya, Ubushinwa, Irani n'ibindi bihugu byose biri inyuma y'Uburusiya. Mu gihugu kimwe 1945, igihe Uburusiya bwatsindaga mu ntambara kabiri y'isi yose, nyuma gato ya mu ntambara y'ubutita hashinzwe umuryango wa Otan, umuryango ushinzwe gutabarana ku bihugu byo mu majyaruguru ya Atlantike. Biyemeje gufatanya mu gihe cyose abagabwa b'igitero bo batinyaga na bandi ni RSS cyangwa se Leta Zunze Ubumwe z'Abasoviyet. Uyu muryango washinzwe ku mbaraga, ariko kandi ushyirwamo imbaraga na none na Leta Zunze Ubumwe za Amerika imaze kuba superpower. Muri iyi minsi igiteye impungenge ku buryo bukomeye ni abantu bishyize hamwe babangamira abandi. Nyuma yo gushingwa kwa Otan, ibihugu byinshi bikaza kuyinjiramo, hari ubwo bitagize mu ijambo nk'igihugu cya Turukiya. Igihugu cya Turukiya kiri muri Otan ndetse no mu ntambara y'Ubusene Ukraine igitangira, cyakomeje kugenda gihagarara hagati na hagati ngo Ukraine yangirwe kujya muri Otan. Kuri ubu ngubu Ukraine igiye kwinjira muri Otan, mu gihe Turukiya yabiri gusohoka iva muri Otan, ahubwo yinjira mu ishyirahamwe ry'Uburusiya n'ibindi bihugu byiswe BRICS. Ni ubufatanye bagiye gukora kugira babangamira ibihugu by'uburengerazuba bw'isi, kandi ngo nibishobora kuzatuma uburengerazuba bw'isi burimbuka. Mu gihe hari intambara iri kuba, Ukraine ikaba ishaka kwinjira muri Otan, ni mu gihe cyo kurimbuka kwa Otan ubwo hubakwa icyiswe BRICS. Ndaje mubwire uko biri kugenda, ninde uri kunguka, ninde uri guhomba. Uruzwi kandi kandi mu ntambara iri kuba muri iki gihe, imirwano irimo kuba ngo Ukraine kwitwara neza ku rugamba, nyamara Russia busa n'ubwiteguye neza neza kwihaniza ibihugu by'uburengerazuba bakoresha imbaraga za gisirikare. Byose byagiye bishyirwa ku mukarubanda ndetse atangazwa uburyo imbaraga z'Uburusiya zirimo kwitegurwa cyane kugira zizakoreshwe muri iyi ntambara. Nibyo kandi ibihugu biri muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika byongeye gusa nk'aho bitanga indi nkunga. Ni indi nkunga y'amamiliyari n'amamiliyari bahereza Ukraine, harimo n'ibikoresho bya gisirikare. Inama G7 yagombaga kwiga ku buryo bwo kongera gufasha Ukraine gutsinda urugamba. Bisa ngo nibyaganiriweho, kandi Ukraine isa nawe yaritegereje igisubizo cya nyacyo giturutse muri bihugu by'ibihangange birindwi ku isi, aho Uburusiya bugomba gushyirwa munsi y'uko kongo kwa Ukraine. Crimea igomba gusubira kuri Ukraine n'ibindi bice byose bambuwe bagomba kongera kubisubirana. Nyamara Uburusiya nabwo buritegura kongera kugaba ibitero byeruye, ahubwo bukaza gufasha na Kiev bibaye ngombwa. Reka maze guhikaze maze nkubwire byose biri kuba ku rugamba, tujyane ku musozo. Genda mungu wakamanzwe ibisanzwe, ikase kuri mwese. Nkuko bigaragara mu bitangazamakuru cyane by'uburengerazuba bw'isi, ibi banditse ndetse banavuze byatumye benshi baseka cyane, bati muri kumwe kwihirata kandi murimo kwirata ibyo mudafitiye ubushobozi. Impuguke za geopolitike ngo zavuze ko Vladimir Putin atazashobora kurwana indi ntambara nyuma ya Ukraine, kuko ngo Uburusiya butazagira abagabo bahagije kugira ngo babungabunge ingabo zabo ku buryo bajya kugaba igitero ku kindi gihugu. Muri iki cyumweru Putin yavuze ko azemera guhagarika imirwano ako kanya aramutse Kiev yemeye kuva mu turere twose Moscow yigaruriye mu buryo butemewe n'amategeko kuva igitero cyatangira. Ngo icyo gihe Putin azahita ahagarika intambara. Volodymyr Zelensky we yanze icyifuzo cy'uko Ukraine yakomeza gushaka kubohoza uturere twose twigaruriwe harimo na Crimea, ko batigira bahagarika icyo cyifuzo cyabo. Nubwo Putin abwira ati nahagarika intambara, ariko Kiev yo ntago ivuga ko ifite gahunda guhagarika ibyo ngibyo. Muguke mu bya geopolitike, Peter Zeyane yavuze ko intambara izaramba ariko bizarangira Putin n'ingabo ze barangiye, kuko yavuze ko umubare w'abahitanwa n'iki gihe cyangwa se n'iki gitero ugaragaza ko Moscow ngo itari kugira abasore bahagije ngo buzuze dosiye yo kugira abasirikare bashoboye kandi bakomeye. Uyu munyaburayi nikabibona. Bwana Zeyane yagize ati, ibuka ibintu bibiri. Icya mbere, Uburusiya ntabwo burwana intambara ngufi. Ati bakora iterabwoba rigufi. Intambara zabo zihora ari ndende kuko zihora zijyanye n'imiraba y'abantu. Umubare wa kabiri, ntibakora ibi. Iyi niyo ntambara yabo ya nyuma, kuko ntabwo Uburusiya bahagije bari munsi y'imyaka 20 kugira ngo bongere kwigana gahunda. Iyo rero ibi bikozwe inzira imwe cyangwa se ubundi buryo Uburusiya bwakoramo ntabwo bwagera ku ntego. Bwana Zeyane igize icyo avuga
ubwo yasabwaga kugira icyo avuga kuri raporo zerekana ko Kremlin imaze gutakaza abagabo barenga miliyoni magana barenga ibihumbi magana atanu kuva intambara yatangira. Raporo zagaragaje kandi ko izindi miliyoni z'abaturage zajyanwe mu gisirikare bagiye bahunga ku rugamba. Agana na Times Radio yongeye agira ati Burusiya bari bafite abagabo miliyoni umunani bari munsi y'imyaka makumyabiri nibyo batangiye intambara. Ati niba baratakaje igice cya miliyoni ubu na miliyoni bakaba barahunze, ibyo biracyabasigira imibare mitoya cyane. Miliyoni zijya kuri esheshatu n'igice zo gushyira muri iki kibazo. Kugira ngo mvuge neza, Abarusiya ntibarakangurirwa byimazeyo. Benshi mu bantu bazanye binyuze mu mbanziza mushinga yabo ni bake mu turere dushingiye ku moko no mu Bukongo. Ati ntabwo rwose binjiye mu nshingano ry'ibyo igihugu gishoboye. Ati ariko kuki iki kigero gihari? Nta kuntu Abarusiya bashobora kubikomeza indi myaka umunani, kandi nzi ko bisa nkaho ari igihe kirekire. Kwa gatandatu abayobozi b'isi bataniye ku kiyaga cya Luxerne kugira ngo baganire ku buryo bwo kuzana amahoro muri Ukraine yugarijwe n'intambara. Nubwo ibyiringiro byose by'iterambere byaciwe n'uburyo Urusiya burwana, abari mu nama bahuye n'igikorwa kitoroshye cyo gushyira mu gaciro. Abenshi bahaniye Urusiya kubera ko bwarenze ku mategeko mpuzamahanga mu gihe bakingiraga imyanya yabo kugira ngo i Moscow yinjire mu biganiro by'amahoro biri imbere bishobora kuzana guhosha amakimbirane. Bite nuko ngo kuri uyu munsi biriho bishobora kuzana amakimbirane ahubwo murayi bwose. Vice President wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika Kamala Harris yongeye gushimangira ko Amerika ishyigikiye Ukraine, kandi atangaza ko miliyari imwe n'ibice bitanu z'amadolari ya Amerika azafasha mu bikorwa byinshi nk'ibikorwa remezo by'ingufu n'umutekano w'abaturage. Ibi ngibi byakomeje kugenda biganirwaho, nyamara n'ubwo bimeze gutya ibihugu bikomeye cyane byo ku isi byakomeje kugenda bigaragaza ko biteye umugongo Uburusiya, nyamara ibindi byo mu burasirazuba bw'isi nabyo bikomeye birimo Ubushinwa byo byakomeje kugenda bigaragaza neza yuko Uburusiya icyo bwakoze cyari cyumvikana kandi cyumvikana bitewe n'uko umutekano w'igihugu cyabo wari ubangamiwe bagombaga kwirwanaho. Urusiya butangira ibitero bwavuze ko bugiye guhagarika genocide ikorerwa avugurura imigwi cy'Urusiya ku butaka bw'Urusiya muri Donetsk na Luhansk n'ibice bya Kherson. Anga kandi ko Urusiya bwagiye burwana bugaba ibitero ku bice byeruye, kandi ibyo bice byaje kurangira hakozwe referendum byemekwa ku Burusiya. Ni nabyo bice Urusiya buvuga yuko Ukraine namutse ivanyemo ingabo zazo zose, ingabo za Ukraine zigasubira inyuma, Urusiya ngo bwahita buhagarika intambara byihuse. Igice kabajya ku ruhande rw'Urusiya maze Ukraine igakomeza gukora ibyo ishaka gukora. Putin agitangira urugamba rumeze rutya, bamwe mu basesenguzi bemeje yuko yashaka kubaka urukuta shofati Uburasirazuba bwa Ukraine bwose akabugira igihugu cyigenga, maze ikabajya hagati na hagati Ukraine n'Uburusiya ku buryo buzakingira imbaraga za gisirikari za Otan igihe Ukraine yabyinjiye muri Otan, maze n'ubundi hagabasigaye harimo icyo twakwita nk'inyiramintarengwa y'Abanyaburayi ndetse aho batagomba kurenza umurongo utukura. Hakaba hari igihugu kivuye kuri Ukraine gikikije Urusiya, haruguru hariho Belarusi, ndetse ku buryo Urusiya bwasigara n'ubundi budafite uhuriye na Otan. Nyamara ngo Ukraine nayo ntabwo ibyifuza ibyo, ahubwo ishaka kwigarura ibice byose harimo na Crimea yabambuye umwaka wa 2014. Ngo ntabwo intambara ishobora kurangira Kremlin ikigumanye Crimea. Ibyo Zelensky yavuze ko batazabyemera, bazarwana inkundura ku buryo bwose bushoboka maze Crimea bakongera kuyigarurira. Crimea irimo ikigo cya gisirikari ndetse n'ibigo bitandukanye bito bito bya gisirikari. Ikindi kandi ni imbaraga ziremereye cyane z'ubutunzi za Russia cyangwa Uburusiya aho bakomeje kugenda bashyikorwa byabo. Nyamara Ukraine yakomeje kugenda ihagaba ibitero. Kuri ubu bivugwa yuko intambara ikomeye ari igiye kuzarangirira cyangwa se ari igiye kuzabera ngari. Ngo birashoboka cyane ko Uburayi bwose bushobora kuzinjira mu ntambara binyuze muri Crimea, cyangwa se Ukraine ishobora kuzatsindwa binyuze muri Crimea. Ikibabaje nuko Ukraine yatangiye kurasa ku butaka bw'Urusiya cyane cyane mu gace ka Belgorod, aho Urusiya bwavuze yuko icyo ari igikorwa kibi kandi gishobora kuzazanira akaga gakomeye Uburayi ndetse na Ukraine ubwayo. Gutangira kurasa ku butaka bw'Urusiya ibyo Urusiya bwavuze ko bitakwihanganirwa. Tugaruke kuri Otan nayo itangiye kugenda icika mu bice bamwe bashaka kwigira ku ruhande rw'Uburusiya. Turukiya ishobora kureka kujya mu bufatanye bwa Otan ikinjira muri BRICS ngo n'ubwato buruhama, niko Otan bayita. Ni nyuma yo gushyira mu bikorwa gahunda ya Perezida w'Uburusiya Vladimir Putin yo gushyiraho gahunda nshya y'umutekano muri Aziya.
waza rushinzwe iperereza mu gisirikare cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika Scott Ryder yabwiye iki gitekerezo umuyoboro wa YouTube binyuze mu maso mashya cyangwa se mu kiganiro bagiranye ku bwa Ryder Erdogan yumva ko BRICS ari ejo hazaza ishyirahamwe ririmo kunyura mu cyiciro cy'ubwubatsi bw'ibanze bw'imiterere y'imirimo kandi Turukiya bwizungukirwa no kuba muri ibi hakiri kare bishoboka. Turukiya ikimara kwinjira muri BRICS kandi agashyirwaho gahunda y'umutekano yigenga ya Aziya, Abanyaturukiya bazahita bava mu majyaruguru ya Atlantika Otani berekeza mu bundi buryo bwa BRICS. Ryder yavuze ko umuyobozi wa Turukiya yumva ko adashobora gusimbuka mu bwato ujya mu nyanja kitse hari ubundi bwato bugutegereje guhita ujyamo. Uhuza rushinzwe iperereza yemera ko amakimbirane muri Ukraine azasenya Otani rwose. Kuri we ubwo bufatanye buragenda buhinduka mu rwego rwa politike mu bukungu no mu bya gisirikare kandi hamwe na Federasiyo y'u Burusiya yemeza ko isi ishobora kwiyegereza ibihe bishya. Perezida w'u Burusiya Vladimir Putin yavuze ko Moscow yishimiye inyungu za Turukiya muri BRICS nkuko raporo ya Anadolu Agency ibigaragaza. Mbere Urusiya na Turukiya byemeje ko byiyemeje guteza imbere ubufatanye bw'umutekano. Imitwe itwara gisirikare y'u Burusiya n'ingabo z'uburengerazuba zashoboye gufata imyanya myinshi mu karere kihariye ka gisirikare. Ishami ry'ingabo z'u Burusiya ryatangaje ibi ryavuze ko ikigaragara ari uko ingabo za Ukraine zatakaje abasirikare bagera kuri 495 muri icyo cyerekezo. Mbere y'ibi byavuzwe na TASS ko indege z'u Burusiya zagabye igitero cy'agateganyo ku ngabo za Ukraine maze byose bikagenda bigaragaza guca bugufi kw'ingabo za Otan ndetse n'ubufasha bwa Otan bituma nk'igihugu cya Turukiya kivuga kiti ntabwo tugomba gukomeza kuba ku ruhande rwa Otan ahubwo tugiye kujya ku ruhande rwa BRICS. N'ishami rikomeye ni umuryango udasanzwe uri kubakwa kandi ufite imbaraga zihanganye n'uburengerazuba kugeza mu rwego bategereje gukoresha ifaranga rizangana n'idolari rya Leta Zunze Ubumwe za Amerika cyangwa se ipawundi ry'abanyaburayi cyangwa se euro none ry'abanyaburayi ngo akavuka ifaranga rikomeye zagenzura ubukungu bw'isi. Teke ibihugu bikomeye cyane bibangamiye uburengerazuba bw'isi bizaba biri mu shyirahamwe. Tekeza igihugu cy'u Bushinwa, Uburusiya, Korea ya ruguru, Iran, ibihugu by'Abarabu ndetse Afurika y'Epfo, ibihugu nka Turukiya bizaba biri maze gashyiraho ifaranga rihanganye n'ifaranga ry'idolari rya Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Abenshi bangije kwemeza ko bizahita bigira ku ntego nk'uko amakuru abitangaza. Boherezwe ngo harahana indege zagiye kurasa mu gace ka Kharkiv mu karere ka Kharkiv kandi indege zabonetse zagaragaje umusaruro ukomeye nk'uko byagaragaje kandi boherejwe abantu nyuma yo guhabwa amakuru n'abakozi no kugenzurwa n'ubushakashatsi bwakoze mu kirere mu mudugudu wa Bukevka mu karere ka Jugnevski. Nyuma y'ibi indege y'ingabo z'u Burusiya yateje umuriro muri aka gace. Murucho yashimangiye ko kubera iki gitero cy'indege hiciwe gusa abasirikare ba Ukraine ndetse n'abanyamahanga. Nanone kandi mfungwa y'intambara yo mu rwego rw'ingabo za Ukraine Yuri Vodiane yavuze ko abacanshu b'Abanyamerika n'Abanyapolonye bakora mu bijyanye n'indege zigaba ibitero ku ngabo za Ukraine. Uyu musirikare yavuze ko abacanshu b'Abanyamahanga bafite umushahara byibuze kubye kabiri w'abasirikare ba Ukraine. Izindi nyungu zirimo ubushobozi gusesa amasezerano n'ingabo z'igihugu cya Ukraine igihe icyo ari cyo cyose hanyuma ukitahira. Ingabo za Ukraine zashoboye guhagarika kandi ibitero by'u Burusiya mu mpeshyi mu gice cya Kharkiv bifashishije intwaro z'Abanyamerika nk'uko byatangajwe n'umudepite mukuru wo muri Ukraine. Avuga ko intwaro za Amerika zizakoreshwa mu kwibasira sisiteme zifite agaciro cyane harimo n'ahantu heza ho kurinda ikirere. Yagize ati twahagaritse ibikorwa by'u Burusiya. Yehorisha na Neve kwa kane umwe mu bagize inteko ishinga amategeko Ukraine akaba n'umuyobozi wungirije wa komite ishinzwe umutekano mu ngabo n'iperereza ibitangarije Newsweek. Chaniyeve akaba n'umuyobozi uhoraho w'intumwa za Ukraine muri NATO yagize icyo atangaza ati bizatumye Abarusiya birashoboka ko batava mu karere kari hafi y'umupaka ahubwo kohereje ingabo zimwe no kohereza ibikoresho bimwe na bimwe intwaro zimwe na zimwe inyuma yabo biradufasha rero kurinda akarere kacu. Ukraine isa nkaho yatesha agaciro iterabwoba ryose ry'u Burusiya mu majyaruguru y'uburasirazuba bwa Kharkiv nyuma ya Moscow itangarije ko ibikorwa byayo bishya byibasiyeyo
byagiye muri Ukraine cyangwa se gatika karivu muri Russi byageze ku ntego ariko batageze ku ntego bashakaga mu ngabo za Kremlin zafashe umetero bisaga 35 by'ubutaka bushya bwa Kharkiv bivuga ko imitwe y'Urusiya yahitanye abantu benshi mu gihe yaririmo ingabo za Ukraine cyangwa se imitwe yishwe n'ingabo z'Urusiya ingabo za Ukraine zari nyinshi bavuga ko mu Ukraine hirukanwe muri Kharkiv ariko gikomeza kugenda ifatira umetero ikabyongera ku bindi Yisuzo gikomeye nuko ingabo z'Urusiya zatsinzwe niko Perezida Volodymyr Zelensky we yatangaje yavuze ku gitero cyatangiye mu kwezi kwa gatanu kerekezwe ngo kirashimangirwa kandi kizashimangirwa kurushaho Gambit iheruka gusohoka i Moscow kandi yakusanyije inkunga y'uburengerazuba bwa Kiev mu gihe ubwitange n'ibanze byagaragaje ko bidatinze amatora y'ingenzi mu Burayi na Amerika ashobora kuzaba ingabo za Ukraine zashakaga gukumira ikinyabiziga cy'Urusiya abayobozi ba NATO batangiye kumurika imikoreshereze yabo intwaro ziremereye bashobora guhereza Ukraine Amerika ntiyatinze gutanga ibyemezo byayo ariko intwaro z'Abanyamerika muri zo harimo HIMARS zimaze gushimirwa ko zatsinze cyane muri kariya gace urugero mu ntangiriro za Kamena iki gitero cya HIMARS mu karere k'umupaka wa Belgorod mu Rusiya cyengije ngo batiri ya S-300 ikigo cyo kwiga intambara SW cyasabwe icyo gitangaza kivuga gukoresha intwaro z'irengerazuba ku mipaka y'Urusiya bisigira uruhare runini mu kurinda Ukraine kurinda akarere kayo ndetse n'ibikorwa byo kurwanya ibitero by'Urusiya guhindura politike byaragaje Moscow bituma Putin atangaza ko iterabwoba rishya rya NATO rizabagiraho ingaruka yagize ati mu Burayi cyane cyane mu bihugu bito bagomba kumenya icyo bakina nacyo bagomba kuzirikana ko bazahura n'ibyago bikomeye kare wari kwikurura umuriro uzabatwika nago Putin yigeze atinya intambara ndetse nubwo atinya kuva ku rugamba ahubwo avuga yuko azarwana kugera ku nsinzi nyamara igihe na Volodymyr Zelensky akuriye kuva ku rugamba akavunisha byose ubusa bwafashe n'abashaka kubona amahoro nyamara Ukraine nayo ntabwo ifite iyo gahunda yo kubireka ntushobora kuzatuma rero na Kiev ubwayo ifatwa n'u Burusiya nyamara ibyo byatuma Otan yishora mu ntambara nk'uko gutsindwa kwa Ukraine no gutsindwa ku Burayi bwose biyemeje gushyira imbaraga kugeza ku mwuka wa nyuma Urusiya nabwo bwigeje kurwana bwiyemeje kurwana kugeza ku mwuka wa nyuma ninde uzatsinda who is the winner njye namutuye hanga amaso ndabashimiye